Banyarwanda banyarwanda kazi namwe nshuti z'u Rwanda turambiwe ubwicanyi ndengakamere bwa FPR inkotanyi ibihe byageze iwandabaga ntidushobora gukomeza kuzajya tureberera abaturage bari gutabaza twe gukomeza kuvunira ibiti mu matwi tugomba guhaguruka tukirwanaho nibyo byonyine bizazana impinduka mu mateka y'u Rwanda cha omuntu baramwisha pe era umuntu baramwisha rwose dore umubyeyi damanje irya mugwiza igihe amaze muri prison kuva ku itariki 15 Gashyantare azira gusa kwamagana karengane kadasanzwe uwo mubyeyi yerekanye ubutwari n'ubushake bw'indashyikirwa mu by'ukuri yaturarikiye urugendo rwo kwibohoza tunyuze mu nzira ya revolution ya rubanda tugomba rero twese hamwe guhembera iryo tabaza rya mizero kugira ngo ritazigera rizima w'umurenge akubite mu birenge byanjye n'inkweto zanjye yazijugunye andeba uko ndi anyitegereza ndeba agatinyuka akamfata amaguru akayatendeka agakubi akaga k'abanyarwanda n'akababaro n'uburakari ntabwo bigihagije ubu noneho hagomba n'ibikorwa byihuse kandi bikomeye ni muri urwo rwego ku itariki 25 Nzeri wowe nanjye n'abaturanyi bacu abana bacu n'inshuti zacu tugomba guhaguruka guhera saa 9 z'amanywa isaha ya Kigali Bruxelles na Paris tuzahaguruke twerekane akababaro kacu maze tuvuge turanguruye ko twamuganye ubwo bwicanye subari amafaranga kubera iki ari we bahisemo gusengera njye banyatse ruswa ndababwira nti nta ruswa mfite urumva umuyobozi w'akagaruye w'umugore yaraje ansenyera ubwa mbere asenyura urukuta urumva azanye na daso urumva ngo namwimye ruswa urumva ku nshuro ya kabiri nariho iremera ngiye kumva numva telefone irambwe ngo inzu yawe barayisenye murebe namwe ibintu bankoreye nibwo amahanga azumva kandi akanabona uburemere bw'amarorerwa akibera mu Rwanda bucece kureya za kamera iyo myigaragambyo izabera mu bihugu 14 n'imigirenga 20 mu mpande zose z'isi ku isaha imwe mu mabarabara imbere ya za ministere imbere ya za ambasade n'imbere y'ibiro by'imiryango mpuzamahanga tugomba kumvikanisha rya jwi ry'abatarigira ndetse rirengere rya rubanda rurimo kuboroga turambiwe ingoma y'igitugu twakagize amatora kamaramaka kugira ngo dusezerere burundu guverinoma yabicanye ntabwo turi kurengera cyangwa ngo duharanire uburenganzira gusa bwaba Paul Rusesabagina bari damange rya mugwiza na bakarasira Aimable ahubwo nubwo abandi benshi bari mu menyo ya rubamba nkabo ndetse n'ababuriwe irengero nka babahati ba nta muhanga ba rutembesa baharera imana na ba Boniface twagira imana hari n'abandi benshi kuri uwo munsi tuzatangaza ikirwaho by'ikigega kigamije kugoboka abanyarwanda bahohoterwa bagatotezwa bazira guharanira uburenganzira bwa muntu tugomba kujya dushyigikira intwari z'iwacu niba urambiwe ubwo bwicanyi ndengakamere kuri iyi tariki ya 25 Nzeri uzaze wifatanye natwe mu myigaragambyo mureke tugamagane turi benshi murakoze